have wibeshye umuntu asigaye abyarira amezi abiri nk'ipanyasi nyine urabizi ko twiriye ari igihehesi mu bisanzwe ibyo nsanzwe mbizi niwibuka ko ejo bundi twiri bari bamufunze cyagiye kuwa gatatu uzi ko haciyemo amezi abiri Ivona agahita abyara Kazu wamenye upfu twiri yaturotse ejo bundi mwana ngo urupfu yakoze impanuka ariko nimukigize nkana kubyo muzi wa mukobwa bakundanaga nawuzi umukobwa umwe muremure ufite utunyashi nawuzi inzobe cyangwa igikara akazungu nugakabi ko cyakivumu kiraramo ibisigura hazi atu ndamumenye uri kuvuga Ivona urakoze cyane yamushatse cyangwa mariage yapfuye umvara ndikukubwira ko yaturotse urupfu none ngo mariage yapfuye nyine surwa rupfu ni bwoko ki nyine urabizi ko twiriye ari igihehesi mu bisanzwe ibyo nsanzwe mbizi kandi na Ivona ni yari yoroshye bose bapfuye uburaya we nabyo uburaya nuzi ko twiriye yari yarasinye ko zaryamana ariko yamushatse bapfuye ko yamuhatirije we yasibye niwibuka ko ejo bundi twiri bari bamufunze cyagiye kuwa gatatu kiragiye rero yamaze iminsi araza abakomejanye na wa mukobwa hanyuma bidatinze baba bapfuye akantu gato amaherezo y'ibyose nibyo nyikubwira ubwo surwa rupfu rwaje mute shaka zunaga homa muntu Salisa waretse kuntera ubwoba uzi ko haciyemo amezi abiri Ivona agahita abyara have wibeshye umuntu asigaye abyarira amezi abiri nk'ipanyasi akazungu ugira akakwivamvaza icyo utumva se ni yo mwana wa mama bari bamuswapuye ako twinanye namukunda ikintu kimwe yari yahuye umva ye nuzi bwabo ko yari yoroye mu gikari zimwe z'umweru zose uko zizi yahise azigurisha akoshereza umwana utaruwe ako kazungu wabaye ute twirisa ni debe ayo mafaranga se yaguze iki yanywereye iminsi ibiri arara mu kabari icyo warakimushimiye se amanota 9 ku 10 narayamuhaye niryo rimwe ryongereho gusa umenye ko araye ubugoryi Kazu umwanzuro wa twirura ufobeje na upfobya se akuguzi ko nahataniye na ba bantu wumva ngo haje icyorezo bagateza utwaba twose ugomba kuturya ibaza upfuye ukadusiga yanzira y'ubukene njya mvuga sha mwana byihorere ubuse mu muryango wa twira hari uwo wabonye yaguze imodoka ako twira bishaka yazayigura ariko yese kandi batarayitunze mu gukora cyane no gutekereza oya Kazu byihorere nuko byamfatiranye ndi ku miti nakamufashije kuyacereza bivuze ngo aracyana yafite yafa kuyamarase oya sinakamera twiri yangiriza cyo reka nze muhamagare ziko washyigikira n'ugiye kwiyahura akabikora ngamuvugisha twumve ibyari byo ahubwo akira muvugisha we nyiri kumushuku namugire n'inama reka nshaka yose ndakubwira igisubizo ko soro uwo muswa aro we twijyana amafaranga uracyayafite cyangwa wayamaze uri kuyabarura byagenze gute we nabyo kuyabarura uracyari mu kabari cyangwa wayamaze urataha we ndacyafite make ahwi Imana ishimwe twihutambesha uracyayafite Salisa ubwo ni amahoro ho ibintu ni amahoro shyira umutima hamwe ahubwo se gahunda yayo usigaranye niyi box ebyiri za B1 wena nakani kamwe kagasesa n'izina rya Yesu ibyo bintu bikajya mu gifu cyawe cyane inzira n'umuhogo wanjye twiva muri ibyo bintu mugira inama nzima yo kunywa Sikoro cyangwa Heineken oya nabyo kunywa akuzi ko hari inzira ushobora gukemura n'ibibazo byawe utarenza kwiteza inyuma bene aka kageni ibyo ntibikirimo mwana oya nabyo ndimo ahubwo kanguka nkubwire okay ngaho mbwira rero waruzi ko amafaranga make usigaranye wayakoresha business akabyara andi abyarira amezi angahe n'umunsi umwe yakibaruka icyambere ni ugukoresha mu mutwe Salisa kutari warambwiye mwana waremeye amafaranga yose ndayonona none ungira inama nyuma tore mwana size ubu nanjye nibwo menye ubwenge oya Salisa inama yabiyo nibyanga ndazana gasha kuko arangisha fanta oya tekereza neza ibyo gukora ni byinshi kandi bitanga inyungu urakoze cyane uzangaye gutinda n'usangaye guhera uzi umwanzuro tubifatiye utambwira ko byanze we yasibye ambwiye ko amafaranga asigaye ajye gushaka icyo yakoresha kandi ibyo by'inkundo ngo azaba bijyamo amaze kubona amafaranga inama y'umunsi yabi nakwishora mu nkundo n'amafaranga mufite